Ibo kenga ri panza kazi. Nizo zina nabitangaje mu kiganiro cy'itangazamakuru. Nyiramafu ni umufana wa Gasogi. Daud. Umwataka wa Gasogi. Ewo ni wamuyoberwa. Ubwo mpaka ntsinzi. Ugiye kumbaza ibibazo kugeza. Oya oya byarangiye umufana wa Gasogi rwose. Waburumuswa. Uramutse ufanye ikipe kubera impamvu utayize. Ngire se ndumuswa muri game ndimo. Kuva na kera Peter Sunzi. Ndakuzi. The Choice Live. Ubwo mushobora no kugenda mukamukurikira Parfaite ku mbuga nkoranyambaga ze nkuko bivuze mukamwana ako kazi nyine abantu bakeneye ababunganira mu majwi rwose haba mu ndirimbo muri studio mu bitaramo n'ahandi hatandukanye. Mwamushaka. Wari wambaye neza ariko pa. Nikosi cyane. Oya nasa neza n'agakwafe ni keza. Rwose bigaragara ni byiza. Ufite uko ryari. Kusemani. Ibyo bintu ntago uzi ko ari igitutu nubwo azataha nubwe mwa murimo kotsa abantu kandi kibashyira ku nkeke ariko hari ikintu baziranye yo kwita natakwiriye ntago yamubaza gutya ngaho se cy'amazimwe ubumukwe ubukorane naho mwari cyabazo ufite cy'ibyo bintu ku buryo wasabira kuri televiziyo ariko asabye ibi bise ntago ari bibi ibyo ntago ari bibi ngaho naguhe niko niwe usabwa cyangwa uhuye na nyamusabanuru hato nawe no tubize kuri televiziyo isi kwa musabiye kuri televiziyo musabiye yabyemeye ko atari wonzwe kuri televiziyo mwikirushye ariko agatomba ni turi vanga mu byanyu gute urumva yabakinze ba Vestine na ndirimbo za Vestine na Dorokasi ah wamenye birapfa kutazarangira nk'ibya Volcano festive iriyo festive Wazabonano baba tanzu buhamya. Eh? Ayo ni baba utara. Namukuye haranga. Baba ari Vestine. Ari ya Vestine no. Ati namu. Miranga. Chibichi mata. Vestine no muto cyari ibaze ko hora babinsobanura. Muto se nuwe mukuru nuwe bwo nabo. Bari adubara. Ahubwo uvuga iki kara winzo? Oya bararutano. Ubona ko ari mu mukuru n'umutoye. Ubwo gusanga no. None nigeze kushaka kubifata ngende ku mazina ngo mvuge ngo ari Vestine na Dorokasi rya kera ni. Dorokasi rwabo mukuru. Irya kera ni. Iryo rya kera. Dorokasi waboheraga abagore n'abakene. Kandi Dorokasi niwe w'umwana. Urumva? Ayo uretse gufungura restaurant. Igaburira abantu. Inyamirawo. Sana azaba nka kintu. Gakintu. Birakwaye ko azaba nka. Biragoye. Uburyo wazangana n'ibiro nigeze kubona yitoza ngo ukuntu azajya ahirukanka ibiryo nibimara kumuyoboka ubu bizamuyoboka koko tubyitega ariko ishoramari ribanza rituma umuntu arakara ukuntu ari kureba mari washoye uyu nguyu mugabo nimba atari kunka ari guhomba ibintu ni bibiri ntabwo rero wabizana mu burage ibintu ni bibiri private sector mujye mutuha ibiganiro bigufi ubumba ndi guhomba cyane sibyo navugaga private sector tugere vuba mugende mwebwe muri showbiz mufite ukuntu muri dufite umwanya ku biganiro ariko twebwe nk'ubu turi gucuruza cyane muri weekend maze imyaka icumi mu buhanzi mbisoje ejo bundi natangiye kwikorera umuntu yakoze muri tubanze ngo ni ibindi bintu ukora mu buzima buzima busanzwe maze imyaka nkuru ubuhanzi mu buzima bupfuye mu busanzwe tushinga restaurant ari muri ahari uraho neza kibo ariko urabona ko byatangiye kuza urabona ko kibonke rwose byatangiye kuza nta biza bijyayo izina rigiye kuba umuntu ubikoresha abantu Ngabona abana waje poteye ubona urakizungure ariko gatsaka twaje ko njya
Aza kakati tukwane mwako ni mwale kakwake. Mtiko kwa mwana kaya wache kwaande mwuriwe. Ya imeze nga uringa na uringu. Na Israeli mbonyo uriku za horu muziki. Director West. Fremu ya gomba kumenye vini vijia. Hari mtu cyabere frame yawo bundi. Frame yawo kawo iki kintu. Si icupa ryashizemo amazi rigomba kujyana ahantu. Muri pubere. Cyangwa se iki kintu si kirabyo kigomba kwigizwa imbere. Kikaba priority. Eh. Oye subi karikira bwo ti. Ah, ari kagende gace. Eh, yaseje ku ruhande yifatira telefone. I'm going to go to the house. Ikarita niyo baba wakoze ikosa ariko ubundi iyi kipe bayihaye ikarita ubugomba go profit iyo karita ugatsinda nibindi ariko byarayinaniye batemekeza akirekare yo nibe wicaye ho wiriye ho mureye n'umugasoje urumva kabisa oya aze ko kukimwa mutumva ko ndi umugasoje we uri wese ariko nize zina nabitangaje mu kiganiro gitangaza makuru nyira amafaranga ntago ari ikintu cyagenze gute ko bampaye amafaranga mufite screenshot ya message cyangwa yasheke ufana gasogi giye mfana umugiye winsubirishamo ikibazo garidi wa gasogi yitwa nde uri umunyamakuru wakabaye warayataye kuko nabitangaje muri garidi wa umuntu no duhe n'umufana wa gasogi dauda umwataka wa gasogi ewe nti wamuyoberwa ubwo mpaka ntsinzi ugiye kumbaza ibibazo kugeza oya oya byarangiye umufana wa gasogi rwose cyakoze nimbaze nimeze neza boka njaranyemeje nimba bana yaguhaye ubuyakwiriye kabisa ushobora no kuba bana yaguhaye ukarepeta nibyo se nakuvuga ganye hari kibazo sifa kububizi kose kuki wavuga true story gusa kuri ni ngombwa ngo mugabo yavuga yicaye yewe ndaje both sides kiboke najya ni side yange nge no kuyanya kiboke najya ni waburu umuswa uramutse ufanye ikipe kubera impamvu utayize ngire se ndi umuswa muri game ndi kuva na kera Peter Sunzi ndakuze nta mushinga njye mu ntara wize nibibaho ntabwo bibo cyakoze icyo kintu nikuzo kabisa ni nayo mpamvu ufite ikizere cyuko biriya biryo bitazakubyibushya kuko ntabwo waje kubyirira urumva ibijyanye na biriya ibijyanye na biriya ushobora kurya ubyibuye yego cyane none se ni waryaga biriya bijyamo narimaze no kwiyongeramo n'uturo rwose ariko biriya biryo urabirye ariko bira no guhakaza kugira ngo bigabure mukora amasaha 20 kuri 28 ubuntu ubu ngubu abakiriya nibesha ahubwo turafata tujya kwerera iki ikiganiro cy'ubushize yarambeke ngo arangurira ko iwawe niyanza ize neza avuga icyo ubushize si maza buri gihe maze kuhaza nka kane arangurira ariko ako Filipita mubwire ubwo mperuka mu kiganiro mvuye muri surgery Filipita yavuze ko muzaza tuza Peter byari byarangira mana nzongerana na rwara taraza ubwo se urashaka Peter nibyo kabisa ubyiye uko twanze umva rika mu cyongereza baravuga ngo better late than never noneho rero biri hafi ya never abafana ba Kibonke stand up Peter taragusaba imbabazi Peter taraza imbabazi ukora sketch comedy ntago ukora stand up comedy Okay, sketch up. Ukora stand up. Jewe. Ukuvuga ngo gihe cyose nahere ntago urambona nta na video yagize ndi. Uziko nibutse ko namubonye ari guperforminga naramujani inshuro ubugara mujani. Ni inshuro zirenga 10. Nese urya ngo bakore sketch up ubundi? Ukora sketch man. Ukora stand up. Ya, kubita stand up last week. Last week nibwo bwa mbere nkoze sketch kuri stage. Ubwo namamazaga nabwo nayikoze ko namamazaga umuceri mubaze kuva ntangiye kariyeri yanjye nkora stand up nkoze sketch last week nabwo nayikoze ibya sketch abikora muri ma film ibyo nyina rinza ngo nabwo nabonye kuri stage akora sketch nabwo ntibe niyo kizano noka none se iyo abakora sketch yari gukora bayari kogera bakakora sketch up ko wanze stand up wayavuze nyine ibijyanye n'akazi ke ka comedy numva arambeshye ndabikosora Oya urimo urashaka kwipa ikibazo cyo kumusura. Oya. Uri kwipa ikibazo cyo kutaza kumusura. Ari se ndavuze ubundi ndavuze ko ari nyenye n'iki twavuze ko tuzaza nka The Choice. Peter Sabimbabazi. Twavuze ko tuzaza nka The Choice. Peter kugira ngo ibintu byawe bikunde. Umuntu wa mbere nabwiye ikibazo mfite. Kabisa.
n'umuntu wize ubuganga oya ikibazo wari ufite cyabumaza ayumva situasiyo yanjye warubonye ubibwiye afiringa story mu kiganiro ndavuga intu uyu muntu byamubabaje ati aransuye arabyuka arabyukaza yawe stand up abafana ba CK stand up iturize eh gikaraputo ni kibonge Aza sigaba yego. Ariko rata kibo tutarajya kure. Kega numwanzi wo muri Nigeria. Kubera iki restaurant yitwa na box. Kubera iki restaurant yitwa CKYC. CKYC mbona handitse CKYC. Inu kubera iki? CK Clapton Kibonge Yangsi. Yangsi. Eh so ni corporation y'abantu babiri? Corporation na ibintu bya privacy se no bizi. Akwa mugane. Nabashareholders. Ngo nabashareholders. Eh umvaga ibyo ratabiro tagusezera kuri radio yawe sike wari byaracanze ya baba kumbe cyane cyane gucanze je kanga yo imaze mu este mama ida bari seriye abo ni mama umuco buri mu budodo kugira ngo mufate kugira ngo bifate mu nda nyine si byose yanyumvira Kujya kubirya biranze. Fata munda. Nima mfata munda. Ese mama. Ariko ugomba kunsura. Atari no muri restaurant mu rugo. Oya hose agomba kuza. Cyo kuri rya restaurant byo nubisengere yo gahunda yaramo. Nakugira inama yuko yaza muri restaurant. Ugomba gutsaba imbabazi zina kivuke. Utangiye kuma bya kuri urumva wahabije abatumirwa benshi kandi waje abatumirwa benshi wahabije u Rwanda rwinjiye muri business ejo bundi mfite ibiceri byanjye utangiye kumva bya kuri TV man ndanakuruta abantu z'imyaka ikuzu ubu njyewe ariko afite umugore afite umugore yikorera n'umuhanzi ugira indirimbo nkagira indirimbo filime ntayo urakina nanze kuzisora indirimbo naragutanze wenda radija ntudija kudija kudija ariko nari kubwira amajoro bija se no abantu turi kumwe ku gafone ndabemeza wikiri no yirushana afite igikoni ubikora kinyamwuga dije eko amugana abantu tetse babita nabo badije cede kabisa ari gukubita ukagira ngo nitariki yo kubesha afite igikoni radija nawe cyakoze kibongomba kuza kabisa wallahi ese ko mvanga biri burengirijo oya ibya restaurant byo ibya restaurant byo dora ariko buri yagiye bibazo ngira ngo byembe buri yagiye mbabwire n'umuntu witwa babu buri yagiye ibintu byanjye byose ni babu byica abinzanye dore dupanga gahunda buri gi ndagukira hanze bintu bya ari babu byica niye ndamukira babu se yakubuje kurongora Wese yararongoye. Wenda nabikore none urebe ko nawe nabikore. Uko bisaha babaza. Ariko wowe reka ndaje mpuguke. Ndaza gukora content y'abantu bavuga ikintu ntibagikore. Ubwo ushaka kuvuga iki? Ubu episode ya mbere ndayifite. Ariko ugize ubikoze vuba. Naratangira gushooting. Peter reka tujye hano natwe. We gerusha ansoye muhanzi wa mbere umuririmbyi. Ariko abandi ni bravo muririmbyi. Na Philip itagira kandi ko kuvuga ngo sitwe twane. Wa mwana avuga ngo motari twa gutyo. Na oye we ko kitorija bimaza. Rwose umuntu ntwaro muzitwaza kuvuga Peter nta iyo rwose. Gusa dore ko suri bukore. Umuntu nkoze umvuzeho muri bangaye igahitinga. Nta yinda bona. Nanone ushaka kwitera umwaka uno akazi kawe urebye wabibona akazi kawe aguha ningero umuhungu w'imusanze ni yahero ibintu byanjye dore hari n'umugabo abijyaheje ukuze cyane amushyiranamo n'abandi benshi ivu ubu nagiye mu kabari uko byagenda kose indirimbo yiswe pati nabwiye ko mvuye kwa muganga naje hano ndi kubinini njye ndagira ngo nkubwire ko ibyo bintu naje hano nyiri kuri pe ugiye kunzana do urumva ko ibyo bintu byose uri kumva ndagira ngo nkubwire ko nkweretse message ziri muri telefone nako ndaza kubikwereka nawe nanjye ndaza kukwereka ngo telefone ni mbare yenye turaza kureba mana ariko uza abantu tubana nabo sinane guhamagaye nakubaza n'umunsi
Nana namuhamagaye mubaza no munsi. Abantu tubana nabona hagara abantu. Ibi byanga. No no kandi gitangaje. Nageze ubundi ndare gitangiye kunga. Dore, kuguteranya n'abantu kandi tuba tugiyeyo, sinzi ikintu duhurira mu nzira y'ibyo cyakireba tukaba turakasa. Tuba twaje. Twagera mu nzira twahora. Umuntu agita y'intuki. Uruce imyaka inga. Usuko se muri Veni kongera. Oya babwire terdem. Chibo, igitekerezo cyo gukora restaurant cyaje gute? Kuko utatekereje wende indi business ukavuga uti ngomba ngiye gukora restaurant. Icya mbere nuko business yose nari gukora we utari kumbera umukiriya, nahisemo iyo wambera umukiriya. Nyamara uzigurishije naza. Ntabwo namenya kuzigurisha ko ntazibayemo. Nicyo kibazo. Telefone. Yeah, telephone se. Dirahari haramujopu yazo ndirare. Ubwo Dani mu mugire y'ingingo. Yari Dani yari kuzazi kumara. Nazo bari gusigara. Ikibazo mbanije ndagisubiza nta bitari mu rwenya. Ubwo ni ikibazo kibabantu babashaka kumva koko. Yego. Impamvu yawe. Yibivuze yuri umunyaro uri guseka nk'ubwo ngubwo bavuga bati ni rwa rwenyarwa. Nk'uko umuntu ajya akavuga ati mfa ni ikipe bamwe y'u Rwanda yarayasirimutse. Ubutumwa bwa Natana. Muri restaurant kamwe nanga bavuze ko ibiryo bisekeje. Umva noneho njyewe nakunze restaurant kuva kera. Nakunze restaurant kuva kera ku buryo nari mfite inzozi z'uko business ya mbere kuko ni kenshi nagiye nsubiza itangazamakuru yuko uretse urwenya nta kandi kazi nkora. Nyuma yaho, nyuma y'imyaka myinshi cyane, nakunze restaurant impamvu imwe. Nuko nkunda gusangira. Urumva ntabwo nyendi umutetsi n'inzi no guteka. Nuko nkunda gusangira. Ikindi nkunda ibintu byose bikereye akazi. Ibintu nshobora kuba hano umuntu adafite uko abayeho akaba yaza nkaba nakwimpuringa abantu benshi batandukanye bakaba babaho kubera njyewe. Icyo ni ikindi. Ikindi ibiryo biraryoha. Ibiryo nta cyasha bigira nyine. Umuntu wese ararya. Akantu kajemo katari keza ni uko nyine umuntu agiye kubigura akurikije uko andeba ntago byagenda. Ariko bijya binabaho yuko umuntu ashobora kurya akamenya n'imyitozo akora akabiriganiza akwidefenda nuba atari ko bimeze. So ndashaka kwereka yuko igitekerezo cyo gushinga restaurant atari igitekerezo cyaje kubera ko nabonye siyeta cyangwa se nabonye amafaranga. Iyi ni message ya mushiki wanjye nkurikira ntago aba mu Rwanda. Se na fukunyere restaurant naga ba mu Rwanda aba mu Rwanda abahezwa arahunze nari ngiye kuhivugira ariko reka ariko mva izana nsome turebe ndabanza cishe amaso nyungurure. Okay ndebera nkanditse ijambo ni danje mwana. Nuzi ndahari buri wirukanka ndahabonye dore nga ni danje pe ngo ariko ngo wafunguye restaurant ni uramubwiye uti cyane ni danje ni danje pe ariko byari inzozi zawe Imana ishimwe ko ubikoze ntubizi se kuva kera kabisa. Ariko namwe zanyu mwazigezeho zimwe muri zo ntabwo ndazigeraho inzozi zacu kandi twese twiyeze ngiye ngira inzozi wagize iki yarangiriraga iryo joro yazimariyeho indozi nziza zituma udasinzira akuzigezeho. So ni ibintu byari binyuma kera hanyuma impamvu ubu ngubu urumva ni inzozi za kera kandi tuvuga urugero iyo mbishaka na mbere nari kugakora niyo kabara gatoya n'iki ariko why now. Impamvu y'ubu ngubu ni uko twagiranye ibiganiro byinshi murabizi situasiyo y'imyaka 27 namaze mfite uburwayi. So priority ntago yari business, priority yari ukwivuza. Ibyo birarangira. Icya kabiri mu kwezi kwa 10 nduzuza imyaka 10 muri kariyeri. Imyaka 10 muri kariyeri ni ikintu cyo gikomeye ku muhanzi wari wese. Naratekereje nti mu myaka 10 ni ibiki maze kugeraho nakuye ubuhanzi kuko tujya tubona abahanzi benshi
bava kuri fame ugasanga bari gutabarizwa bari kugira gute nta backup so naravuze nti ko ngiye kuzuza imyaka 10 muri carrière yanjye narashatse nabyaye abana mfite umugore mfite ahomba mfite imodoka mfite iki ariko ibyo bintu ndamutse ntariho cyangwa se ngize ubumuga runaka twa surviving gute nk'umuryango ryo se ushaka kumbuza kuzakoresha GoFundMe so tuzaye gukorera humura nibikemera itegeko duza ibyo ngibyo birashoboka ariko nanone umuntu yari gufasha umuntu wakoze cyangwa se wagerageje gukora biranoroha tuvuga urugero none aha ngaha ushobora kuza nkababwira inti byananiye mukamvuta ariko Clapton ntako atagize cyakoze sibyo hakaba n'undi ushobora kuvuga ngo mugire gutya oya mira uracari simbuka ingero kuko nta mafaranga abaho wakorera bavuga ko byagenze n'uru rwana rujeje ubundi rwarambajije bigoje ngo iki rwarambajije ngo ariko ngibonye ngo ababana ngo bavuge ibintu bagezeho wowe utekereze Ubu je bitekereje ngo ngiye kumenyera izina. Ugwamusubije ngo iki? Mumbarize ngo ugwamusubije ngo iki? Ari ubwenge nge naje intego yanjye ari ukutagira icyo ngera. Kandi iyo ntego yayigezeho. Ntagira icyo ngera. Nkurikije ko nabwiye Garasiye ko zuzuye imyaka 10 arambwira ngo wazaba yujuje 30. Mu ruganda. Ni ariko nyamara Garasiye ntabwo ashaje. Nyamara Garasiye ntabwo ashaje kuko nge numvaga Garasiye amaze. Gikorana cyitwa 10 kuri 30 ntabwo abiri confirmed. Muzagikore. Oya ariko Garasiye ndumva atanashaje bajya bamubeshyera. Amaze imyaka 30 muri kariyeri nge numvaga amaze 70. Ndavaga ashaje. Ntabwo ari myinshi ariko. Inde. Ahubwo se pe. Imbamaze tarani. Ko kiboga iyo ufite imyaka 10 urafata ngewe nk'itangazamakuru wowe. Yewe. Yararenze. Uko natangiye no kuvugira mu nda ya mama bambwiraga. Ko yavuzera ko na nakubita gutugera insakuza guzinduru navugije mvuka ah bana ni mukomane Philip yeye abindenze mba mbona iki nanjye cyo kuri umuntu umwogosha ara azigohisha cyane kubera aratsimba cyane agenda atera mutundi tuntu atsimba umuntu kagira ajye mu muntu generation Z yeba Philip Peter urumva ukubitanye nawe bamurekuye nta musatsi afite yesu we ngo wamenye ko ngo muri gereza aho bamure bakurekuye nyine oya mani nuko ngiye ibintu bitanye nkiri muto utaragize imyaka se yo gukora ni izina ryawe ntaje mu bavuka iki gihe nta muntu kitwa Peter cyangwa Petero ntibibaho nta mazina yabasha gukora twasomye mu bitabo bya Makorine Peter Petero oya wenda kuba riri muri bibiliya nazahobe ako na bibiliya irashaje mbwira mu bantu bo kuri TikTok umuntu witwa Peter akana ko imyaka 10 kitwa Peter siko nawe nawe kandi twarabonye umwana mu cyumba tarya witwa nti yitwa nimba yitwa Teofili nari ndi mu cyumba ati akana witwa gahamagara Teodomir ndebe umukasaza ari gukata icyondo mbona nabwo yitaga mbona akana kaje kiruka k'imyaka ingokara wajye ni kuvuga muri kariyeri sinivuga imyaka umuntu afite muri kariyeri ze ni mike muri kariyeri se ugera ngo ni myinshira se nka 13 usugo akareka 13 se nabanyumaze urayumaze nzi nabwo watanye 11 kareka nadukora radio mu Rwanda. Mesura inforo singira ngo 2013 mani. A 13. Ubwo urumva icyo gihe irenuza aho uzwakumvaga. Isaro sinango yagiye. Oya. Watangiye muri Sande. Mwisa. 13 gore 11. Izuzura. Yaruzuye. Turi rero ku myaka. Baze kuri kumbarire. Ariko nduje ukuruje. Eh nibyo. Hagari imyaka 11 mpfabusa. Ntagari imfabusa kabisa. Kuko nibura ushobora kundeba ukavuga uti nibura ako kiwe dadi mutangaza mu niki hagati ya babu na Irene vuga ko ntari umubyeyi mwiza sibyo ahubwo se kutaraga ajya barekure ariko ye umubyeyi mwiza ariko musareka ngo baze cyane Museveni mani Mandi tawo mba ivuga hi. Oya ntanuka gishaka kwivuga mu muhungu n'ubwoba kuvuga.
Nago ya ivuga. Wari wamenya ahagaze. Uvuga ko wakura. Yaba ko. Debera ariko amuganura ubunashaje. Ibyo umuntu tuvuga nk'abantu yagiye afasha muri kariye. Abanje n'abana. Abawe bose ni bantu bantu. Aba nabagumya harabo yafashije bagiye. Apfuye. Oya ba. Wazamuye ngo basabone urugiye. Ngo ariko Pita ntacyo atakoze kabisa. Urukomeje kutubwira. Ikiganiro ahubwo kiri kuri resto. Yarakomeje kutubwira uti ukunda gusangira. Ubundi ubuyuzana na kabos. Twari kubona ko ufite resto koko. Impamvu nzanye message. Nukwerekana ko zari inzozi zawe kuva kera. Inzozi kandi nkakwereka ko atari za prank abantu. Noneho unatubwira yuko wagombaga no kubikora mbere ariko warebye mu myaka 10 ugiye gukora iki cyago. Ntabwo nigeze mbona mose espace yo kuba nabikora kubera ko bitari ibyihutirwa. Ubu rero meze neza ari umubiri ndi muzima ari muri kariyeri ngira ngo nta kibazo gihari mwe murabona nimwe mubibona. Nta kibazo gihari nicyo cyari igihe cyari kigeze rero kugira ngo nkore iyo ntu mfite n'izindi business ideas ariko niyo nahereye kuko niyo yari inzozi izindi zo ni zitanga amafaranga ariko wiyadaputa n'igihe kigezweho ariko nta passion abari passion ibyo banjeje biba ari byukunda then ibindi ukaba wabikora bako biguha ibiceri utanabikunda ariko bikakwinjiriza ariko ibyo ukunda nibyo hera wari ubuvuze uti byaranashobokaga ko nayikora ikaba ari na ntoya mpereyeho ikagenda izamuka kubera iki nimba kinari cyo gihe bigusabye kwihuza n'undi muntu kuki utafashe mu bushobozi bwa buke bimaze iki bifasha iki kwihuza n'undi muntu kwihuza n'umuntu uri nuko no muri kariyeri yanjye burya nabuze umuntu naho ubundi gufatanya ni byiza kubera ko icyambere uwo muntu uramwungukaho ibitekerezo icyakabiri n'andi maboko mashya nandi na n'umuntu ufite abandi bantu abafite abandi bantu ikindi ibyo wowe ugomba gukora kugira ngo ukore ya proje iremereye nawe afata kimwe cyakabiri kugira ngo ubigereho vuba bivuze ngo none ahangaha niba nakoze restaurant byari kunsaba ikindi gihe kingana n'icyo nari maze kugira ngo nshinge ya restaurant 100% sinzi niba uri kubyumva kibo ntabwo ari kuguca mu ijambo ariko mbonye umuntu uguhamagaye urabona umuntu umuhamagaye ni madamu muri we na madamu bitabana n'abandi ni madamu kibonke ibintu by'ibipangu ntabwo kibonke ni sheri mwitabana sheri mwitabe twumve kandi ibyo avuga itavuga mu bijyanye no kukwita sheri ubusa mpamagaye ambwira ati oya bigi gerageza twumve aramuhamagaye ahamagaye igihugu mu bikora harubwo mu mwishya shyira rudu speaker twumve kiboko no mugore yabwite de oya reka twumve nari imaze sawa uratashye se sawa ndaje nayo ndi kuri TV ndaje niyo mpamvu yitwa ntambara bite se ariko nibyo ahubwo uzi umunsi ahantu uba ugeze wowe siteresi umuntu aba yirirwanya umuntu aba yidudubira urasa n'ibyo bintu washatse mubwiye ngo ndumva ngukumbuye nsigira uburote ndi ntaha wizimfatira ngira icyo nakumbwira tuguhare icyo ushaka yego wari ugikomeje kukubwira ubufatanye ariko bajya bavuga zitari reyalite ngo ndanze ubu uri mu rwego rumwe na ba koci gaheri ye cyane saba abashoramari se muri PSF muri hane urarenze kabisa ni sawa ariko koci gaheri yaravuze ngo yatanze agatekerezo ngo barabyumva gute bamuhaye reyo aza kuri gasogi yambaye jezi ya gasogi munsi yahise yandika hashtag igikundiro nureba urakabona ako kantu k'igikundiro wari ubwayifana oya ntabwo ayifana uwo muri iriya timu benshi ntabwo bayifana nawe rega bakaba warayambaye harimo umuntu uyifana cyane we mwanaguru yanakwica aranarwana noneho aranarwana iyo uvuze nabireye hano ruguru muri ino nzira hano ruguru pita
hejuru hejuru ajejejeje mu ndebere kwisa ibintu mu positive bati ngo iki aka kanya numushoramari ariko ari wowe wari ufite telefone wa mugani nta nkuru cyabigiye hanze aho ngaho twa updating aho oya niyo bamwanditseho na oya pani bamwanditseho nk'umuntu nkawe wari uri gukoresha telefone ni iki gishya wabwira abantu bakurikiye televiziyo wayo uri nk'umunyamakuru ikintu gishyubonye none hase niyo mpingukiyo Oya pandu wewe urumvuvu yari hanze twe turi mu kiganiro nta gakuru waba wasomye gacancara kuri social media ngo dutemo ka hanze se narindi mu bakiriye nago nize nshye abari kwakira amakomande ni sawa cyane hari ubwo restorehere he kibo herere nyamirambo abazi ku murenge wa nyakaba rero ngira n'ikindi gikoni mutazi hehe hehe mu gatenga hehe mu gatengaza yego aho tayikiraye abantu bakaza bakarya ubwo turajya hiri joro sinjya mpamamaza kubera turajya nyamirambo kwanga gukonfuzinga abantu so ariko aho ngaho muri CKYC restaurant ni nyamirambo ku murenge wa iyo ngiye kuvuga nyakabanda hazamo mu gatenga kubera ari aya babanje abazi akabari bita high table ni imbere yako hari igipangu cy'amatafari ya ruriba ushobora no nahabuze ushobora guhamagara 085-564-2458 bakakwakira neza cyane bakagira umuceri uryoshye ubu komande ziri kubica bigacika n'izihe iyo bita CK Rice umuceri wa ndoririye kuri stage sha n'ibiryo bitandukanye byinshi iki cyumweru ndabereka indi ntuza buri abantu ibyo uberetse nibyo ibiryo ni ibintu abantu bakunda ariko iyo hageze dufite ni na menu iriho ibintu byinshi bitandukanye cyumwe gitanda bereka ibindi biryoshye ariko ubu ngubu iri trend cyangwa se abantu baza bose babaza niyo bita CK Rice nyine ni umuceri w'ipira w'uburimi n'icyo njya mbwira abantu ibyamamare bishatse bya profita amahirwe bihabwa n'Imana cyane niwe muntu wenyine ushobora gufungura business akayamamaza atishyushye cyane cyane nshimira kiramamare ngenzi komedi babu bano abantu bitwa ba Faizo abantu bitwa bamemenya papa sava ibyamamare byose byahageze nibyo byatumye abantu bamenya ko nahamwe nturagera rero duhatanye kureba nk'umwana w'umwe atanye kureba hejuru nk'umufuka w'ishati nturagera rero ufite agafureshi juice cyane nk'umuntu Angwa kaji yanwa kaji kese nta gasembuye kaba se karahaba ari ya irene nawe yari gutazimara se ibi bintu wamuzanyemo yaje kubicyamamara nta gapfa kunywa mu ruhame amwira hiherere ako ko akuzi ni kumusebe jia papa yaraje ubeshirangiye rwose jia papa ntahantu utamenya rwose ko hari n'abantu rwose ibyo ari kuvuga nibyo nyine niwo mwanya wo kubyaza umusaruro nyine iryo zina umuntu abaje ibyo ngubwira tureke ibyo kuvuga ngo industry ntirimo amafaranga industry ni mibi bike ariko at least hari abantu iguha ku buryo ikintu ufunguye utekereza igihe Shadibu yigeze guposta ibintu bye birya atangiye kujya Love on plate iyo afungura restaurant urugero kusekaza nyuma yaho ntago bihira bose ariko bisaba business kuhaba business yari yose bisaba kuhaba afunga restaurant aho Austin ajya kurya mu byogo ngo akureho nkozi barahenda ende ariko irani black man ngo Austin muhurira mu biryogo ngo amubaze ngo kwaje kurira hano ngo ngo kwanko barahenda urumva n'urugero ariko bahenda bate abgira abaclaimation ariko kibwa kibonke agira n'ibyo byiza cyane Austin ateka neza nawe nimara kuharya nzabivuga cyangwa urabivuga uzabivuga cyangwa urabivuga nimara kuharya bateka neza yewe bateka neza iyo badateka neza nabo nari gusubirayo kandi maze kujya inshuro zirenze ebyiri aya nuko utiyishyurira ndishyura bro ahubwo nibyo ni kuvuga nyine aba star babaje no muzindi business kuko ziramamarika upfa kuba ari yawe nyine ari yawe urumwete ntabwo ujya muri ari ngorane wanda abantu bafungura ama business simamya ko hari umuntu ufunguye restaurant ubu ngubu yagira vibe nk'iki bonka afite ntabwo bishoboka ariko kibonke ariko ko yitwa kibonke gusa nawe wishuka abantu umugisha wa kibonke ni w'abantu bose oya ntafungura restaurant neza bafungura restaurant gusa curuza inkweto muri kubona kibonke bigenda mu kanyira ngo ubu ngubu ntago
yavuze ngo agiye gusora udukingirizo ntibadukira. Ga ubwira umuntu kibonka afitanye nawe ikibazo muri uru ruganda. Wowe se ninde mufitanye ikibazo? Ninde tutagifitanye. Ubonye urugero rw'ubutahera. Ngo ninde tutagifitanye ahubwo. Nta kibazo dufitanye. Tutagifitanye nago uri kungambarira kwa kibonke. Ibyana kandi ishaka. Ibyana. Nweze nzigeze nzare kujya kwa kibonke nuko nakubonye. Ariko ntago turamusura. Kandi cya complaining. Ikibazo nge uko muri kumwe n'isoko ndi kubyumva. Simvuze ko aba clear bawe ari abastare bagiye. Yeah. Nabo bashobora kuba bo. Nabo baba. Ariko simuze kare babastari. Wahubwo se ntago uzi ko ufite ikibazo n'umustari aguteranya n'abafana be. Nahise agenda kuri buri umwe wese amubwira. Ese ubu kuri TV turi kubwira umwe umwe. None se hano wavugiye wabwiye umuntu uzajya kujya kwa kibonke. Ntago ibyo bintu mbizi. Ntago ufite ikibazo n'umustari. Ntago wabonye ntuza. Ugiye ngo mu 19,000. Ubundi umva ngo mbwire. Mwitangazamakuru ikibazo kiba fenomene. Kirenze urugero rumwe. Mingere eshatu z'umustari ugirana ikibazo na ufite ikibazo na mugenzi we eshatu uwo muntu akagenda n'abafana be bose ba statistika abundi ahita nanazibabarira nibyo nize kabisa natanga ingero ndakubwira n'ijanisha ndakorera mu mutwe tugende cyane wambaje ngo iki ngo umuntu umwe ufite ibibazo n'abantu bose cyangwa umwe mu bastari nabicekinga nko muri za gubagoma none siko Peter reka nkwibarize ngiye akantu gatoya wasaga ngo umuntu yambe umupira wa Knowless ari gufana kwinje wowe wibwira yuko abari ntago barabafana reka nkubaze gatoya nabo babaguye kubaza n'ibyapa none se Peter wowe wibwira yuko abo ngo mufitanye ibibazo aho ucurangiye buri gihe ntibabahuzuye nuko baba batakuvuze se abantu dufitanye ibibazo ngiye aho hantu ucurangira bagura n'icupa ntago barishobora Aha bivuze iki bivuze ko kugira ikibazo n'umuntu ntago bivuze uko makuza Agira ni ibibazo n'indi abantu bafite ibibazo ahantu turanye ntago bakwigorera Urukumba ntago byabuze abantu kuza ntago byabuze abantu kuza Niho bitandukanye rero utandukanye ibi bintu bamo na business cyane ari guza umuntu cyane ari abo bantu cyane n'urugero watanze rurumvikana umustar ashobora gukora business akayamamaza ntacyo niyishyuye akaza tukayivugaho yari n'izenzi na tukiranga urugero ibyo ni cyangwa afite studio photo isimbi pictures isimbi pictures ntago photo abastari ntago sira abafoto n'amafoto menshi photo n'abaturage basanzwe bari abatipe n'abaturage basanzwe ifotorera bafotora neza nise ngo nuko ibi ngibi yabuze abakiriya ibihe Wena ngo bishoboka. Wange ntago haza abastari. Nikitiranye ibintu. Wena ntago abafungura business. Naguzi naguzi. Naho bihuriye. Nubu tu umwanya maze hano. Naguzi roki akora ubukerarugendo kwa abantu basaga ari benshi. Kanano bihuriye kabisa. Twarakoraga abantu benshi bakaza tujya mu. Roki ntabwo yajyanaga abastari. Yajyanaga abaturage. Abaturage basanzwe. Kabisa. Niyo mpamvu rero byamama ari gufungura ama business. Ni inde nziza ahubwo. Ya cyane. Kubera ko niyo ndi hariya. Niyo ndi hariya. Bikwiye kubyara amafaranga. Abenshi baza anashaka no kundeba cyane ko niho hantu hamwe ubigitaramo ntubwo nawe iki buri kure ibiki byose aza ujya kumva umuntu arambwiye ngo hano hari abantu bashaka kubasuhuza bakaza bakambira ati twe turagufollowinga twabonye video y'ikirebya biki kwashaka kudusuhuza gusa ni ubwa mbere nkubonyera yivuye ibiki byose bose twahakunze bla bla kumva ko nabantu baje kubera ko bagukunda ubutaho ukabona wa muntu none agarukanye abandi nabwo aje kwa ati nta kibazo urahari muraganira iteranye dufungure boutique wowe ndashaka kureba utetse aha ari utubazo duke nshaka kubaza kibonke kibonu no guhitamo utuntu tworoshye cyane dusoza kabisa buri icuruza iki Nge nzajya ndangira ngewe muzifungure nge nzaya mbamamariza nikimenyemenye reka namamariza umuntu ucuruza amamodoka twagiye urenze ko umunsi abiye se umukopo mwana nta kibazo ushaka guhereza nino nuko madamu wayimuhaye atumiza amamodoka hanze urumva nayina harayagurisha urumva ahantu hose imodoka ushaka n'abantu bafite ibintu hanze bashaka gushipinga barabizana yitwa Go Best Company uyu mumbwire ko nshaka imodoka ushaka imodoka uri kuvugana nawe ndabahuza oya biri seriye uraduhuza kandi uri kuvugana nawe nuko ni kandi biri seriye ba biri seriye Go Best uvuze ko bitari seriye kugura no kugura iyo bije mu bumva bitaba seriye nje nzajya nyamamaza ama business sawa rero 0788 35
cumi n'icyenda makumyabiri n'umunani amagara telefone rero wita barinde sha na agari byo kabisa nayo serious nayo nyikubwira abade choice mugazi 0788 ko best rata mutumiza amamodoka neka yahamagara turewe uyita amagara rero uyita 0782 35 ubwo si biriho kandi amasaha akazi yarangiye 28 amagara twumve urayifite amasaha akazi aba yarangiye ntago bita uranande wese subura bona ari ntagariwe isoneye isoneye muri dizine arayifitiye ni kibo twagire kumwe bazo tugiye sibyo arayisanga ugiye guhitamo sibyo ari ukumara iminsi 20 utoga no kuyimara waraciye kubiri na telefone wahita meye nayimara ntonga ubundi suzi gute ko atayima ibyo bintu ushobora no kumara iyo minsi udafite foni ni ukuvuga ngo foni ngewe amafaranga nakorera nyifite mu ntoki ntawe urere no koga waza gukikutura nyuma yayo nakwikinyira mu cyumba nkahanukira ariko nkabikuza nyuma yo kuva kwiba umukino ugatsinda cyangwa kuba inyangamugayo ariko ugatsindwa tuvuga uri gukina ari ukwiba ugatsinda no kuba inyangamugayo ariko ntutsinde ugatsindwa wahitamo iki naba inyangamugayo kuko nizo principe zanjye okay kwambara box imwe ukwezi kose cyangwa kwambara amasogisi amwe amezi abiri ari ukwambara box ukwezi kose utayikuramo no kwambara amasogisi amezi abiri utayakuramo kugira uruhara cyangwa gukura iryinyo ry'imbere wagira uruhara umubembe baramubwiye ngo ahubwo ngo kwica inyamanza ahubwo umupfapfa baramubwiye ngo ntabwo ari byiza guheka umwana mu ruhu rw'imbwa ngo nyakwigendera se ko nari umuhetsemo yabaye iki uyu mubembe baramubwiye bati kwica inyamanza ni bibi baravuga ati ejo bundi se mukuru wanjye aherutse guhitaba imana ko yayishe yabaye iki uri kumva gutabara umuntu ukunda cyangwa gutabara abantu ibihumbi gutabara abantu ibihumbi ukare kuwukunda akagenda uvuga ngo ugatwaye nk'imodoka akabona nakora akisida madamu yapfa warapfa cyangwa se ahitemo kugonga abo bana benshi barimo kwambuka umuhanda bavuye ku ishuri oya wenda abana bahaje n'ikindi kintu kuko abana ntabwo ubuzi icyazaba ariko hari nk'ibintu rwose ubona ukabona wabigo uwo mugore wuzi umwana azabyara njyewe nemera ko muri aba bantu waba ugiye kwica ushobora no gusanga hari uwari kugirira akamaro kurusha n'uwo action ntabwo ari ukubica komutera ntabwo ari ukubica komutera ahubwo kubatabara katubwe gutabara abantu benshi bageranye rero n'umuntu tuvuge hariya hari inzu iri gushya umuntu umwe ushaka gutabara ashobora kuguhemukira akiriho umugore se ntabyo wiri gusoma mba numva ari nk'abandi atari nk'uwa kibonke oya uri kuvuga uwanjye se niwe watangagaho urugero ko wambara kuko ndi kubaza wowe nyine kuko nakubajije wowe urugero bibaza ikibazo cyawe ushyire mu bantu bawe kibonke yagusubije umugore wawe n'abantu imbaga na kibonke yagusubije namubajije ari umuntu akunda no gutabara abandi bantu benshi umuntu ushaka gusanga atari umugore wanjye nese umuntu nkunda umwe urumva yaba none urumva byaba ari ikibazo kibonke batitiranya ibyo bintu nako akunda kwitabye ikibazo cye ntabwo kiri kiri wowe ntacyo ntacyo ariko cyasubijwe watabara abantu benshi ko ndi tayari ikibazo nacyo wigisobanura birahagije nkurikije n'ukuntu akwitabye abantu bagira ngo babikomereje abantu babihuza bakagira ngo usanzwe ko ufite igikomere oya cyane oya niba hari abantu bashatse neza bishimye ndimo cyakora basi wumva hari ikindi kibazo wari ufite rero cyadusoza twasoza hari ibyo ngibyo hari ubwo nta social media za CKYC zirahari tukiri aho mu kibo baba agiye kurongora akakugira pari ni navuga yego akakugira rwose ntabwo utagira ngo hari ikindi agushaka akakugira pari cyane ko ibyo bintu by'ubupare nabonye bizobereyemo na soma umubereye pare inde papa we yamubereye pare da ibaze ubereye so pare agatandukana na nyo baza kurengera pare ntabwo batandukanye kuko yakumva nyine umugabo we mba mugira inama cyane hari icyana cyabaye
cyabajije se ngo ariko papa ngo ujya guhita mu mama ngo ayo kucyo tambwiye ngo nze ngugire nze ngufashe nti nkubo urebaga uyu muntu wamwiziritse hute niye namwe cyangwa ikintu wamwira uti babu iki kintu uzakitondere ngewe cyarangonze cyarangonze ngiye gushaka mubwira ngiye kugatarara kandi ko tubona ashobora kurohama nago none se imubwiye cyamugonga ariko gihe kitagonze ko niba nta kibazo nta kibazo inama ya mukuru ntibisaba kuba yaramubayeho najya guhitamo umugeni azarebe ababyeyi be niba baganira mureke dutahe icyo kintu nicyo nagendeyeho cyane urabwisha nako utagize yo nakizere gace kare gahari kuri pe usanzwe umuntu nago mbazi oya oya nibyo rata ibyo uri kuvuga cyane ko wanya niko n'abapastor wanereko kandi soza na gikiganiro ya nibyamukuru biba riciye eh barareko buko musa kuri umugome aho gucyo kintu ariko reka dushimire umugabo bita umugabo urahura n'umugabo we ntibarekwe nawe yarekwe umugabo bita Ibra collection mu mugi umuti ufite amakote meza kabisa yena bonye batatandukanye ngo famiye inde nande inde nande avuze rahura nikuze anaho ndetse barase baramaze iminsi ngahe barateye ivise aho ndetse kose famiye zitandukanye abantu urukundo ubwo ruracyabaho naho ndetse famiye umugabo yavuze ngo ni famiye zabiteye na kane bagende you know umuntu w'umugabo avuga ngo ni famiye yari umugabo kise kwanza nuko nta trick asafite icyo kibazo yabaye mu ndi ariko haba habaye mu mwuta we famiye yagutandukanye n'umukunzi wawe ntabwo bishoboka ikibazo ntabwo nakigera ntiwakigira ariko avuga n'urumva niko uje gushaka abantu bafite ababyeyi ejo bundi uziharagaze ngo ko nubundi ngo papa mweri yandawe ku bakobwa cyane cyane nk'abantu badakora abantu nyine badependingira kuri families babafatira ibyemezo igihe cyose wowe udafite amafaranga cyangwa se utari decision maker muri family n'ubundi hari na family ziba rinini ku buryo utabyumva nari reka tugane ku musozo sibyo dushimire abantu bose bagize uruhare muri kino kiganiro dushimire Peter dushimire Irene dushimire Daniel Rurema bari kuri social media n'andi yatandukanye gahunda za Isibo TV zigiye gukomeza twebwe tugiye gukomereza kuri website www.thechoice.com ndetse no kuri YouTube ni The Choice Live kabiri ushaka kwambara neza amakote meza wagana Ibra Collection dukorera mu isoko rya Nyarugenge waduhamagara kuri 0781 5 1 3 5 ariko kandi amafoto meza ni muri Didi Studio bagiye gusohora iPhone 16 ahubwo ngira ngo Samsung 250 dufite ama pre-order ubu rwose nyamuneka abantu muri kwitega kuguha telefone abayibookinga mbere dufite ama discount The Choice Live.